Hari umurwayi wari uhamaze imyaka mirongo itatu
numunani yese mubonye aramubaza ngo urashaka gukira udati simfite umuntu cyo kujya iyo mazi yiturije nk'izo undi ananga kujyamo akaba ari ukira indwara ye yesu aramubwira ati tuka wikorera uribwa we ugende Kuko itakuri
twe kugira ngo tumara tubikoreze tubikoreze amaganya yacu yose tukwita kuri twe kugira ngo tumara tubikoreze tubikoreze amaganya yacu yose kukwita kuri twe kugira ngo tumara tubikoreze tubikoreze amaganya yacu yose kukwita kuri twe kugira ngo tumara umubabano ufite ibibazo bikuremereye ariko humura Yesu ni igisubizo warize ariko nurabona akazi komera Yesu ni igisubizo warashatse ariko nurabyara humura Yesu ni igisubizo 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 Yesu ni igisubizo Igisubizo Yesu ni igisubizo tubikoreze tubikoreze amaganya yacu yose kukwita kuri twe kugira ngo tumare umubabano tubikoreze tubikoreze amaganya yacu yose kukwita kuri twe kugira ngo tumare umubabano tubikoreze tubikoreze amaganya yacu yose kukwita kuri twe kugira ngo tumare umubabano tubikoreze tubikoreze Babonye ukuboko
kuboko kwawe waramuze none mana tugushimiye byose tumaze muri imyaka tumaze tukuragije iri mbere uzaturinde udashuka inzira yawe inzira y'agakiza Let's say this is
imana kuri nge ujurwanira nambara zikomere Candido.
Ya mama,